kubera ko ari kugorana ariko ke rura n'urugo rwanjye twarubanagamo umugabo bangombwa turatandukana none niba twaratandukanye ajyane n'ibyo mu gutandukana wabiteye ntabitera no kubera amakosa ye no kubera amakosa ye bari ngiye yiciye umwana neza waraje imbere akamera ukitangira ibimenyetso ukavuga ati ngiye bitewe n'ibintu nabonye uriya mugore niwe twiciye umwana ugahindukira kuko twashwanye ukaza ukavuga ngo ngewe ngo kubera ngo inzoga mwababyemwe mwe mu inzoga zigisha abana banyu uriya ni umuhondo akugira nitwe umuhondo wakwitwa umuhondo ubundi se ugiye kuzisigarana mu buye buryo ku mwana umekeye ku mwana ngo yekeye se niba naramubyaye ntiyabaho kandi kuba naramubyaye ntiyabaho ntago ari kosa ryanjye urumva ndetse na cyane igihe cyanjye amaturu yariye icyare cyaragwaye nirira arayansubiza gute se ubu ngubu nyusha amaturu nariye yose nayo uri wayagusubiza wamuganise birangiye utsimbara ku intebe na televiziyo utazazima ni ukuri kw'Imana ese wazimaye ubundi ibindi inyuma bigakomeza kazi bakunzi bacu mwese mukurikiye TV nk'ibisanzwe nongeye kubasuhuza kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kundi kanizere ko mumeze neza mwese aho muri ari abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu mwese ndabasuhuje ndabashimira ku nama n'ibitekerezo mugenda mwandika muri comment ni byiza cyane kandi ifasha benshi mu buzima bwa buri munsi n'abandi mugenda mufasha mu buryo bw'ubushobozi bakabasha kugira nabo indi mibereho bahindura mu buzima bwabo ndabashimira cyane ejo bundi naganiriye na papa wase kugira ngo mwari ikiganiro twagiranye avuga ko yagize ikibazo nyuma aho gusubira mu rugo yarabisobanuye ngira ngo abakubishyira ikiganiro mwarabibonye nyuma biba ngombwa ko ambwira akashaka guhura na Farida uyu niwo munsi rero twahuye tugiye kuganira byinshi bitandukanye ku byo mutari mwaramenye ndetse n'impamvu papa wase atarakigaragara muri iyi minsi nanjye byose munabimenya muri kino kiganiro kambanze mbaye ikaze ubundi dutangire tuganira papa wase tugwaye ikaze okay murakoze cyane turanga turakomeye turashima Imana pe kongera guhura namwe nanone Fari nawe turakwakiriye murakoze cyane mwe na ex wawe yego ubu muraba ex niko bimeze ariko niko bimeze pe ntago beshye iby'uvuga n'ukuri Farida rero ku mpamvu duhuye ni ku butumire bwa papa wase hari ibyo yifuzaga kukubwira ariko ambwira ko byaba byiza ariko nanjye naba mpari ko nyine ushobora kutabyemera cyangwa kutabyumva muri mwenyine ubwo rero ambwira ko naguhamagara mukaba mwahura mukaganira akagusobanurira ikibazo afite kandi yifuza n'ibyo yifuza kugusaba kunsaba cyangwa se ibyo yifuza kukugezaho nyine kukubwira okay ambwira uyitangiye kuvuga ngo ni ukugusaba kwise wikangara ntacyo nikangama kuko nzi ko nta deni nkufite nta n'ibyawe mbitse usuzanya Fari mwiriwe se sibaye mwiriwe birabaye hato na hato byagenze twari utwo mu gihe cyatwo none ubu harimo ibitotsi nawe wabikumbura se twarutwagara Igabira ni ibintu bisanzwe ni nkuko warya inyama ukazihaga cyangwa imvange iyo umuntu ahaze inyama ntabwo yakongera kuzirya se kareka wongera kuzirya uko wazikumbuye ubu ntabwo wazikumbura nazifata n'ahandi wakwijijisha se nazifata n'ahandi ushobora kuba wararakaye cyane kundusha ariko iyo abantu bakundanaga bakangana bamera nkaho kakana k'urukundo katigeze kanabaho kubera ko ari wowe wanyanze ari wabigizemo uruhare njye nta kibazo njye mba nifitiye haba ikibazo ndumva gifiteho ubundi wowe wararenganye ni wowe wakwanze ariko ni nawe ufite uburakari kukurusha ariko wari ukomeye tu wowe waramukatiye none uba wanarakaye kumeze neza se ko yandyaryaga njyewe akandyarya akatuma abantu bazantuke n'abana bantuke n'umugore wantuke kareka uwo musaraba ntawo navamo kugize tutari kubihindura se urumva tukareba ukundi kuntu tubigenza papa wase ntacyo ngaho mubwire rero ya gahunda uko imeze papa wase nyuma y'iminsi myinshi ntabwo Farida wari umukumbuye Farida kumukumbura urumva ntabwo byabura urumva iyo umuntu abanye n'undi mwarabanye neza nta mpamvu yo kuvuga ati ngo wajya umubona ngo umutere amabuye ntabwo byabura ako kanago nawe kuri wari umukumbuye
ufite ubwoba ufite ubwoba bw'ikintu ngiye gusubiza njyewe ntabwo nkibitekereza ni kwa mbere ariko n'ubu ni nawe wabitangije wapi ntabwo ari urwangerega none se umuntu anguriye ibintu ashaje kumenya akangasubiranye n'umugore we ntabyo arambwira ariko nibyo byatumye dushwana ku buryo angurira ibintu agasubira inyuma ngo agiye kubinyaka erega uswa niyo yajya kundega urumva bamubwira ngo ibikoresho byo mu rugo by'umugore ntuba wemerewe kubihakura uriya niba ararangaye akabi nose se nyine wabizanye none se ko Faride rega narabizi ukuri burya ukuri kuraryana nshuti yanjye urumva ko deja ukuri gushye gutangira kumukora ku mutima icy'ingenzi arakizi burinzi kivuge utubwire ni urabizi twarabanye tubana neza ntabwo nigeze nkubera umugabo mubi ni wambere umugore mubi ariko aho bigeze rero ntibunkunda pe nimba warigeze kunkunda ese ntabwo ibintu twabisubiza inyuma koko tukabisubiza inyuma bikongera bigasubira inyuma se nkongera nyine kumva nyine ibintu twabisubiza inyuma uranyemera yigwe cyangwa buriya mu buzima ikosa wakoze wenda ibindi byose nari bunabyoroshye ibyo kunyaka intebe nkanazigwa kuko n'ubundi wazimaye hari zo nakoreshaga mu kabari wenda nizo nari bunazane no mu rugo ko nta kabari nkifite twongera twazikoresha kwifata ukaza imbere ya kamera ukavuga ngo naje gusanga waragize uruhare kugira ngo umwana wacu apfe kubera inzoga wanywaga biriya bintu wenda ntabwo nigeze mbikonta cyangwa mbivugeho ariko mve ko byambabaje naje gusanga umuntu ari mugari njye niba napfusha umwana naramutwise mushaka nkamubyara mushaka ugahindukira ukavanga ibintu bidakwiye kuvangwa ukavuga ibintu bitari ngombwa nta kuntu njye ntari burakare none ugasubira inyuma mbura umwana mbura n'ibyo wanzaniye ntabwo ibyo bintu bibaho ntabwo byavamo waravuze ngo yarakoze kugenda ko n'ubundi wabonaga byari buzabe bibi kurushaho ahubwo ikintu kirimo kirangenza kano kanya niyo mpamvu agerageje kubyira Keza agerageza akora iki amuze nawe nabyo byari ngombwa kuri ubu ntabwo nagutinyuka ngo nguhamagare ngo telefone yanjye uyifate bitewe n'ibibazo twakoze iki twageranye ngiye nawe ubu ngubu ikintu kirimo kirangenza ushaka nibura umfashe pe nimba wumva ko twarigeze gukundana ngiye nawe ese gukundana ubundi kankubaza gukundana ni iki nyine nyumva nimba byarigeze kubaho ukankunda nkagukunda ubwo ngusubije inyuma kugira ngo ibyo nshaka nimba twarigeze kubanaho neza ukanyita sheri nkakwita sheri wamfasha bya bikoresho nagwaye ukabimpa yego mana ukabinsubiza uri no kurota gute se ubu naranishinganishije kuko ndamutse ngize icyo mba kubera televiziyo n'intebe avuze ko hari icyo uzaba nawe arabizi ko ntazo namuha ku cyumba ko ari ukugorana ariko ke ruriya ni urugo rwanjye twarubanagamo umugabo bangombwa turatandukana none niba twaratandukanye ajyane n'ibyo yazanye mu gutandukana wabiteye ntabitera no kubera amakosa ye ni ukubera amakosa ye ubundi nge narinzi ko uburyo wanyanze wagombaga kunyangana n'ibyanjye byose urasetsa byagenze gute kubyo ariko ni nako bigenda none se niba nge nkwanze nkumva ntagushaka abantu muri abantu muri comment batwandikire batubwire umugabo n'umugore iyo batandukanye bagashwana bakangana n'ibikoresho yakuguriye urabyanga bavuze ko mwabanaga buraya mutabanaga nk'umase ko ageze ngaho bahakana ko natigeze nkubera umugabo none yabarabisanye mu buhe buryo twebwe niyo ndabyama twabanaga buraya ko umugore w'isezerano arahari kandi tujye twemera ukuri ariko ntibisobanuye ngo niba warasezeranye ukarongora undi mugore ku ruhande ntahabwa agaciro muri leta kuko aha ndi umwene gihugu mfite uburenganzira bwo kwiburanira mfite n'uburenganzira bwanjye rero nta ntebe namuhana na televiziyo namuha ariko uremera ko atari ibyawe ibyo bitse ni ibyanjye ikintu cyose yanguriye none niba yaranguriye n'umwenda nzawumuhereze se oya njye nta mwenda nagusabye ariko niba yaranguriye oya ntabyo namuha ariko kereka ngiye mwibariza ikibazo cy'amata ntabyo namuha pe kandi seri aho navuye urahazi aho wavuye warakoze kuhaba aho nari nurutse urahazi ni wanjye warahavuye byose ni kimwe mudamu wanjye nari usanzwe umuzi ndari musanzwe muzi nose nimbuzi ko ngiye twashwanye ngiyewe nawe
nimba ubizi neza ko twashwanye ari we biturutseho n'iwanjye uzi n'ibibazo nari mafite ese koko nimba twarakundanye njye nawe kuki utansubiza ibyo bintu ngo mbisubize aho nabikuye uzagenda ugura ibindi cyangwa uzagura ibishyashya uze ngo ibihari noneho niba wenda igikenewe ari ibyo mfite intebe uretse kugorana nawe nyine asanga bitagora cyumva ari kumugora umva impamvu ari kumugora niba umugabo yarasubiye ku mugore akamubwira ati njyewe ntago wagaruka muri iyi umugore wanjye ntibindeba ibikoresho yazanye akazana iwanjye byabaye ibyanjye ibyo yavuze wabyumvishije ngo keretse ningura ibindi tugasa nkaho tubiguranye niba akeneye ibiri mu rugo kuko narebye ikiganiro rega ngo umugore ngo yaravuze ngo akeneye ibi bikoresho biriya byanjye ubu ni ibyanjye mbyita ibyanjye kuko ari byo bifite niba akeneye ibikoresho rero kugira tworoshye ibibazo higa amafaranga numara kuyabona uzagenda ugure ibindi ubizane bisimbura biri bimushyira mpombe umwana mpombe n'ibyo se w'umwana yanzaniye ariko ndumva ukimfitiye n'umutima burya ndumva ntago mfatiriye kandi ariko bimeze ari ugufata nta deni andimo nanjye ntaryo murimo ibyo yazanye yabizanye kubera ko twatugiye kubana sibyo mu gihe tutabanye twarabanye turatandukana ntabwo kuba twari tubanye byari bimeze ngo tube maku ngo dufatane ngo tugumane burundu gusa nabanye nabo bwa mbere turacyari kumwe agiye kubaho abazungu niba iyo agiye gushakana n'umugore cyangwa nta gihe cyo gutubusa bahana igihe akavuga ati tugiye kumarana amezi 5 nashira dutandukana ubwo nibyo twaguze turi kumwe tubigabanye we yagakwiriye kuba yarabimbye mbere nawe na Farida mwarakundanye uri kokomara rwose wikuraho uruhu ariko komara arikokora wikuraho ibintu byose urayimuha none abonye ko ibintu byose abibonye agusaba ase Farida nta nimwe ugira waye nimba ari umubyeyi nawe nta mwe yagira ndi umubyeyi se kuba ndi umubyeyi ariko ntabwo kuba ndi umubyeyi bivuze ngo ni n'ubwenge n'ubwenge se gute kumana n'ubwenge butaba ubwenge uvuga ati muri make ndushije ubwenge ntabwo nakurushe uzi ko wazatuma mbigurisha urumva nkemera nkagura plastike kubera ko buriya ntabwo nkunda ibintu buriya rwaserera zandu uramutse ubigurishije ukagura iyo plastike urumva ikibazo cyanjye nawe cyaba gikemutse nuse ngiye nitaye kuba twagirana cyane tubigirana wagize urugo urabizi urugo uko bimera niyo mpamvu nta mikino rero buriya yego nawe afite urugo nawe mwakundanye ataye urundi rugo ibyo nawe ni amakosa nabo bari kwicuza ikindi kintu niba umugore avuga ati kugira ngo ugaruke mu rugo iwanjye zana bya bikoresho watwaye kandi arabizi aho biri kandi nawe urabyemera kukibifite nyine nagenda nagure none intebe niba twaraziryamyemo nazicayemo bajye kundoga uri gutinya gupfa ntabitinya umuntu udatinya kwica uruhinja Sefari ibintu by'uburozi kumba mbona ubu bitinya cyane nka wigeze kubibamo cyane none ni ngombwa ibintu byose tutashize imbere ya kamera urumva wowe ikiganiro duheruka gukorana hano uvuga ukuntu ushobora kuba ari njye wiyiciye umwana neza waraje imbere ya kamera ukitangira ibimenyetso ukavuga ati ngiye bitewe n'ibintu nabonye uriya mugore niwe watwiciye umwana ugahindukira kuko twashwanye ukaza ukavuga ngo njyewe ngo kubera ngo inzoga mwababyeyi mwe munywa inzoga zigisha abana banyu mufite mu nda ushaka kongera kubigarura ibyo wakoze n'ubu ntabwo buriya reka nkubwire njyewe ikintu cyose ntukagira ngo mba narakibagiwe ndagenda nkakibika mu bwonko bwanjye nkavuga ati si iki kintu ubwo nyikore ubundi bwo ndabangira ngo nkunezeze uwo muryango wawe ikibazo njyewe mfite cy'amatsiko kintu nakubwira hangana n'ibibazo byawe ushaka ukuntu bikemura utabinzanyemo nushaka intebe uzajye kundega hariho ubuyobozi nibubona ukwiriye ziriya ntebe nzazigura urumva ko umwanzuro wanjye njye nari ukurangira mu buyobozi wowe nubona njya kubigwa twigeze tujya mu buyobozi ntabwo rero nzabigura wabizi kandi wabijyanye neza nta n'umuntu ubizi uko uzi umugabo atakura uburiri bw'umugore mu nzu akabujyana no mu mategeko ibindi se ko nabyo mvuze nkaba mvuze intebe na televiziyo zonyine ibindi rega niba ubusengereka nkubaze niba waranguriye igitenge sibyo cyase dukanangurira n'akabati ibyo nagugure byose ngo tubivuge ibyo byari ngombwa n'urugero none se nabyo ubikeneye nabyo wavuga ati nabyo nijye wabikuguriye bimeze nk'uko nazanye izo ntebe ntazo naguhare nase ko mara bitari buze kumvikana ngiye nawe hejuru birabintu ubwo nyine nuko nakomeza abeho acumbitse zerera
none wowe ntiwamwakira ntago yabura haba kugira ajye kuzara ntagenda afata icyumba cyashaka indaya yinjirira nkuko nanjye twabanye none nkomeze nirukanke gutyo nariyo nyine se ngenda ari umugore we sezerano wamwumvishije komeza kwifuza ko nakomeza kugenda nirukanka gutyo ariko abagabo mu gihe rero musambana muransetse oya abagabo basambana baransetse shaka bazi gutera impuwe buriya njyewe nta mugabo namwe mwirirwa munyandikira murabizi nta mugabo nyandikira wowe uromora nzambabwiza ukuri mu ntereke mubizi muri make reka njye mwibereze Fari urabizi twarakundanye urabizi n'ahantu tutageze hose Fari urumva ahantu tutageze se wangishije no mu ijuru si ijuru ryo nyine ariko ndakeka ijuru rito ryo wararibonye Satani se wanje ijuru rito ryo wararibonye ariko Fari uremera ko ibyo bintu uri bubindi nabyo nago je rero nje numvaga ari ibintu byoroshye utagomba no kubimwima nje muhaye uburenganzira bwose pe mw'abantu mwe mu byumve wajya mu buyobozi utajya mu buyobozi basi ibyo bisamuje muri komite mu mugira inama y'icyo yakora naho ubundi ngiye ntebe nazo namugira niba yajya mu buyobozi cyangwa se nabigenza ubuyobozi baze kuburana intebe batazi nuko zagiye baburana televiziyo batazi uko zaje nazo nta kintu na kimwe namuhakikemuriye ko muri bakuru nta kintu na kimwe namuha pe Farida nayo yarabikeneye ndabona kugira ngo bimukurebye kumbera ikibazo niba uwo mugore wawe uguyekeye kangahe sibyo nawe kwanga hejuru y'intebe nabo ntabwo azaba yarigeza gukunda reka nawe nicyo kintu azaba gukuyeho none se mugani hari ikindi yaba gukuyeho babyita ariko Fari babyita gukura ngo nawe wamukuye intebe niyo televiziyo ntakura se ubu nta bandi nkura uba nguriye akayoga ntabwo naba mukuyemo icyatanu cya pirimu ndumiye kano kanya ako se nani mugira n'umukuru ntazo ari kukugira ngo ninjye ari buze kugirira njye oya wenda kubera ari ngiyewe nawe njyewe nta nubwo ari uko nkwanze nta nubwo ariko nakugiriye n'izo muweda ariko kubw'amagambo wagiye uvugira mu bintu twagiye tuvuga hano amagambo se tugakora ibikorwa nshuti yanjye imfubyi yumvira muke mu rusaku kandi ukuri gushira mu biganiro rero ubabara cyane ubwo narumvishe ntazo rero naguha nyuma ya bira wazaza ukigamba imbere ya kamera ukavuga ati nta mwana n'intebe nazimukuyeho na televiziyo uriya ni umuhombyi aho kugira ni tumuhombye wakwitwa umuhombyi ubundi se ugiye kuzisigarana mu buye buryo ku mwana umekeye ku mwana ngo uyekeye se niba naramubyaye ntiyabaho kandi kuba naramubyaye ntiyabaho ntabwo ari ikosa ryanjye urumva rero byigize kwitwa ko umwana namutwise akavuka rero niba umwana atagihari ntabwo bisobanuye ngo njye mpombe bivuze ko ubitanze wabuhoye namumbye ndetse na cyane igihe cyanjye amaturu yariye icyare cyaragwaye gusubiza amaturu nirira arayansubiza gute se ubu ngubu nyusha amaturu nariye yose nayo uri wayagusubiza wa muganise ngaho ya amaturu yavungishijemo intebe na televiziyo birahwanye Fari ubwo se ubaze ubwituru yari yahagaze angahe televiziyo ni ngiyangaye oya ntacyo karaga flat flat nini hapana ga flat mvango ga flat ni ya madiva ubwo se ubaze mavuna muheto y'amantuza ukabara no muri byo bikoresho mwari nk'ibihumbi bakuve nibyo nakubwiraga mvuga ati uno mwana mukobwa kuza kumutunguka imbere ndi ngiye nyine ntabwo byari kuza gukunda urabona ko ibyo mba nakubwiye mba mbizi neza kuko kandi ni inkuru wawe nibwo uzababara nibwo uzabona ko gukura biba urumva ko ari ibintu namenyereye cyane wazasanga wazicara ukajya ubirakunze ukajya umwati uburyo bwose byabinajyaga mbona nka ari imikino none ugeze n'iwanjye nose Fari birangiye gutyo nyine uko nta cyahinduka rwose mama wase nawe nureba ibiganiro uziyakire nta ntebe izava mu nzu muzahaguruke mukora ibyo mushaka ubu naremeye ndeka inzoga kugira ngo sinjyezo ikintu kimbabaje urukundo rero nakunze n'umwana w'umukobwa waramaze njye se ntabwo nagukunze none se ko wamukunze byagenze bite ko waratandukanye bisa abantu bose birirwa bakora divorce cyangwa batandukana bose abantu biga ni ibintu bisanzwe nta target yindi nari mfite yari izo ntebe kandi intebe zaratashye nshuti yanjye umuntu nubona agiye kukubara nawe uziga imibare kumurusha umwereke ko nawe wamubara ubwo hajemo gutanguranwa
none naragutanze wari ugiye kumbana n'ubu nabyo uri gushaka ariko ntibyaguhiye imibare wayikuye kuse gufite imibare myinshi nayiko Yesu bisi wowe ntiyakwigisha shama mwana atese mwe mumeze neza mwicaye muguwe neza mwagiye mumbabarira ase fari sibye ko ari intebe ndimo kurekrama zonyine ko ari ko ari intebe zonyine ndimo kumusaba na televiziyo byonyine ibintu bibiri agakwiriye kubima ikindi wanya kanigiki no sibye ibyo nakwatse se byo wabimaye nta na kimwe wemere gukura muri uriya rugo ni byinshi arega ntabwo ari birabyene wenda nabivuze ati wenda kubera kubera ari byo bizwi ari byo muzi abari byama ansubiza ibindi abigumane nta kibazo ibindi ndabimurekeye barabigurane kandi ikindi cya kabiri ubuze ubwenge n'Imana iramureka ibindi ngo twarabiguranye bisese kuba ko papa wase we yabuze ubwenge ubona gugira kubera ko twayibye ariko ntago narize kwa nyindu kubwo kageni pe igisubizo urumva ko bakiguhaye ndacyababaye cyane n'ubundi ndabona naho ndi kugena naho ndi kuva tekereza icyo gukora wegera umugore wawe mu biganireho njyewe mu binkuremo kuko nawe mamuwase ibi byo gutesha umugabo wawe umutwe ndakwiyamye wituma aza kunyaka intebe nazo nzabaha rwose pe nazo nzaba ni ukugura izindi rwose mama wase niba mvu ukeneye ziriya ntebe ufite ikintu uzishakamo nakugurira intebe nshyashya ibintu byo gufunga umutwe ngo urashaza ziriya ndari gutuniriye n'ibyo shaka nase ibyo ikiganiro cyawe cyose wabize nago regubana n'umuntu ukamenya buri utarabana n'umuntu mu nzu umuntu yo mubana mu nzu uramumenya ubu nanjye naramumenye niyo mpamvu buriya kandekera akibwo mwaramenyanye abagore kweri ikindi nakora ubushobozi bwanjye n'ubu ibindi bisigaye wenda muzabyiganirira wenda ashobora gutaha akabitekerezaho nkabitekereza ubwo bwonko bwaba bwacuramye siko bwaba bwagiye ugifata telefone nibura basi uyu mugabo yandika message kudazisubiza ntago mwanya mba nkufite ese umwandikiriza iki ko mwatandukanye ibaho yavuga ati aho yacena ntihacu urwango nyine nakunze ariko kujya konaho aho wonye mbere nubundi ngiye naho nigeze mubera umwana mubi ni wa byose abizanye ngapfa gukodesha n'icyuma basi tujya no kwiryamira ndumva ntazi wabitinyuka nabitinyuka ikibi ni iwanjye rego kuba twajya ahandi ubuse ntasambana urumva wangirira santima uri tayari buri gihe tugenda rega ndi muzima ndimo ndamubaza arumva yangirira santima ndacyafite amaraso ashyushye tugenda hasi ubwo ngo njye nabitinyuka ra ubusa message uba wandika nzerekane hakiyureka ubwo ngo ati birangiye utsimbara ku intebe na televiziyo utazazima ni ukuri kw'Imana ese wazimaye ubundi ibindi inyuma bigakomeza njyewe ejo bundi nanahuye n'umuhungu wawe ahubwo niba yaravuye ngo mu bukwe bwande aramaze ati se bimeze bite ati ko mu rugo nsigaye mbona bari intambara papa za mama namuhe karibu bimeze bite njye nari nzi ngo ni n'imikino umwana tumaze iminsi duhura ngiye kumva mbona kuri YouTube mbona ndakubonye uri kuvuga ngo umugore yanze ko winjira mu nzu ibyo si ikosa ryanjye rwose mwabagore mwe nimukajya murenganya abakobwa bari hanze ahangaha kuko ibyo babahaye nibyo bakira kandi ntago washiramo umugozi umuntu ngo genda uzane rero abagore mwese mufite abagabo ngo n'umugabo ari guguca inyuma cyase umugabo yahindutse mu rugo mwumva ngo bamuroze ziba ari kamere ziba zabananiye mujya musenga abagabo banyu bajye bagenda ku manywa n'injoro batahe kuko umugabo aryoha n'injoro mujye mumbabarira umugabo aryoha n'injoro shite noneho uwawe ajya agenda n'injoro aze ku manywa bagiye mu kazi gusa azakuryohera ryari kandi uri mu kazi ntago bizakunda ntabwo nari nzi ko yabigenza gutya igihugu nabyumvaga wenda sibye gufunga umutwe kwe nari nzi ko bino bintu atari ibintu twakwirirwa tuburanaho bitewe n'ukuntu azizanye ku neza ngiye ukuntu nabyumvaga numvaga nazazifata wari uzi uzazisubiza yose cyangwa wari uzinzaniye ngo nzitunge uzimaye nka gifuti ambo nanjye nazitanze nka gifuti nk'umuntu nari nakunze ntabwo nari nzi ko yanyisubira kuri none se niba warazimaye nk'umuntu wari wakunze tugashwana ni ngombwa ngo niba dushwanye ibyo wamaye
twashwanye gute kandi ariwe watangiye intambara? wagiye wemera wa mugabo twarashwanye nurana bari kunyereka imboro. ntacyo reka tugane ku musozo. papa wase ni gukumva ke niba hari ikintu wumva hari ijambo wumva wabaza Farida nk'umuntu mwakundanye mukabana mu nzu mukaba muri gupfa ibyawe wamuhaye kano kanya mubaze niba wumva hari ikibazo wumva wamubaze kimubaze hanyuma mba Farida ikibazo namubaza ni kimwe cyonyine kitagira icya kabiri. Urabizi twarakundanye pe. Cyoza ni ikibazo cyangwa urukumbwira. Ntacyo nigeze nkuha. Ibintu byose nabiguhaye ntacyo nigeze mwima. Ikintu nifuzaga kuri we nifuzaga ko nibura wasubiza ubwenge inyuma ukagerageza kuma nibura zirantebe na televiziyo. Nibikunda rero. Nibura ikindi kintu nifuza kuri we genda ubitekerezeho. Ntabyo ntekereza rwose utazicara. Nibura nindamuka nkuhamagaye kuri telefone uzafata telefone tubiganireho. Ntabwo byakunda. Wanda kukwitaba nzakwitaba ariko nuza n'ibiganiro by'intebe nzagukupana nakuboroke. Reka tuzaganire hanze ya nzanagukupana nakuboroke numbaza ibintu by'intebe na televiziyo. Nyine nzakwitaba. Farida dusoza hari ikintu wumva warenzaho? Ngiye cyo ikintu narenza no kubwira mama asubiza umutima mwisaho n'uyu mugabo wiwe iby'intebe babyibagirwe. Tumva nta kindi. Reka dusoreze hano. Hari byinshi mugenda mugira inama papa wase n'ukuri kuri iyi nshuro inama zanyu zirakenewe. Njye muri comment umubwira icyo yakora nyine kuri iyi nshuro ariko igishoboka cyo nyine nuko agomba kujya mu rugo hari ikintu ajyanye cy'ibikoresho yatwaye kandi nanone na mama wase nawe kubyo avuga none ku rundi ruhande nabwo nibyo. Reka dusoreze hano mu kiganiro cy'ubutaha.